muri hano se wafashe icyemezo cyo kuvuga ngo avuye mu buzima bwe ngo niwe wisabiye ngo kugaruka mu Rwanda akongera ngo yari kuri immigration none se ko ari kuza akadushyira mu bibazo bye nimba ariwe witiyemo twe duhuriye hehe n'ibibazo bye mu by'ukuri ndashaka kumenya nimba ajya gukora ziriya staff ziwe nimba nari nafashe kamera ndi kumufilima nkaba nabishize hanze bazi babizi kubera ko njye ntabwo numva ukuntu agenda akifata akajya ku ma live urumva kuvuga ngo ukuntu ari njye wabishizemo uruhare ngo nziranye na FBI ariko hari amakuru mfite yuko ejo bundi yamaze amasaha ngahe muri immigration yo mu Rwanda ari mwibazwa biravugwa so nimba yaragiye agahohotera abantu b'abahungu nkaba naranditse kuri social media noneho no kugira ngo ubimenye ukabibwirwa n'amavideo exactly ntago nigeze ngira Las Vegas ntago ndanagera nubwo ndanakandagira muri Amerika umva ntewe noneho n'icyakubwira ntewe nta naho niyiziye uretse kuhabona ku mafoto nawe yahapostinze ahubwo naribazaga wagwana rero abanyarwanda bari hano ndashaka ko bamenya ukuri kwa biriya bintu by'amavideo no gushwana na Semuhungu kwanjye wenda memu na Shadibu kuko Shadibu we mwabonye yuko ese ikosa Shadibu yakoze nuko yaburiye abantu ngo nibazajya bavugana nawe cyangwa bakajya kumusura bajye baba careful abafata amavideo abandi akabari nicyo kintu ngo cyamuvanye muri Amerika kaza mu Rwanda no ahubwo yakaza kwicecekera agashaka ubuzima ngo ntibagize bate wakwitonze ntago ndi kuri liste buretse gato Shadi ngo ntago uri kuvuga abantu bari kumbwira ngo Shadi ngo ndi kumwaka ijambo no njyewe eka nze mbabwire oya bareke babanze bumve hano ndibaza byankurikiranye byo gufata abana ku ngufu n'abana nize nsindisha na case ya 2020 y'ibyabaye 2018 yari umushuti wanjye kandi naje ndabisaba imbabazi ibintu byabaye abantu basakaje ari amafoto n'amavideo murabazi reka nabavugiye kugira ngo bicare banabizi nubwo ngiye nageze aho ngiye I forgive but I don't forget umuntu asakaje ari amafoto yitwa Kadi Gihozo ubu ngubu no mu transgender yise Kadeti Gihozo undi muntu uwo Kadeti twapfuye ibintu by'amashyari abanyarwanda n'amashyari hari abantu bagira amashyari amafoto n'amavideo niwe umuntu wari yafite abihande abihashadibu babazi Shadia yashakaza aya mavideo n'amafoto ahantu hose undi muntu yari Jihad ariwe uzabakiriho Cyprien ngiye nageze aho ndanababarira kuko nari ko ngiye bino bintu byanarangiye n'ibikidura none se mu byukuri ntabwo mubyumvise ko turimo voilà oya ntibabyumvise singibi barabiri kodinze barabimpa ishyari ririmo nagira ishyari ngo nimumbwire singibi birimo hano singibi usibye ayo mavideo namwe ubwanjye ndi umubyeyi mfite abana babiri sibyo ntago nakwishimira gusakaza ubwambure bw'abandi bana hanze mu buzima njye naranditse sinasakaje amavideo cyangwa amafoto ayo ariyo yose urumva so ibi nari kuvuga rero ni guilty no kufilinga guilty yiwe urumva nimba yarabihaye Kadeti akabishira akabibaza abantu yabihaye nimba yarabimaye ngewe ntabwo ndajya muri Amerika sinzi uwo Kadeti ukwasa urumva njye nabonye nimero banyohereza ibintu nawe ubwiwe naramubwiye ati ibi bintu kubera icyo binyoherereje kuko biteye isoni biteye n'ubwoba so kubera ukuntu nagize ubwoba ikintu nakoze naranditse nababwira ati mube careful abantu musura Semuhungu abafata amavideo arabasindisha
akabafata amavideo ko ni ibintu ngiye banyoherereje deja nayo mbifite bifite actually urumva yego amafoto y'abana b'abanyarwanda hano Kigali yapromisingaga ngo azabaha nimba ari visa so maze ngo bagende hanze ndabifite ni ibintu nari mfite ubwanjye ariko nta muntu n'umwe nigeze misharinga kubera ko biteye isoni n'agahinda pe urumva ko bamwe ni inshuti turakiringana so ntabwo nabasebya just like that yeah ahubwo narababwiye ati mube careful ko ngenda bafite yeah so nimba ari iki kintu ndi kuzira ngo ishyari namugira ishyari igihe kikwera none yegura nahiwe bro noneho ngewe ayo mavideo uri kumva jyewe n'ukuntu yabonye mwa abanyarwanda mwe ni nayo ntandaro yo gushwana na Semuhungu uri kumva noneho nibe nawe bana yakugejeho barakubwira bati dore ibyo Semuhungu ari gukora nge yangezeho hashize igihe kinini cyane ariko mbere yuko amashusho ajya hanze yarari mu nzira zo gushwana n'uwo Kadete na Kadete na ari hano ababyumva akiri hano i Kigali nakavuga ngo hari ibintu byanjye afite hari amabanga yanjye ndamuhaye ndavuga nimba uzi ko abitse amabanga yawe waretse kushwana nawe ukumvikana nawe mukumvikana ibyo muri gupfa uri kumva rero ibintu muri gukomeza kuzana ibiki n'ibiki ngewe ndamugaragaza iyo ufata nk'amavideo uri kuryamana n'umuntu mu by'ukuri noneho nayo ngayo muri Amerika nari ntarayabona ahubwo nzi ayo mu Rwanda ariyo nzi bo bari nko bari akamwereka ati dore byagenze gutya ndamubwira nti wishwana nawe nimba uzi ko akubikiye ibintu nyine mwumvikane mudashwana ageze muri Amerika baza gushwana Kadete abishyira hanze uri kumva ku buryo hari n'abakinnyi ba hano mu Rwanda bakina mu makipe akomeye amavideo yanyu ari hanze ariko kubera kubireba gutya gusa ntabwo ushobora gufata nk'ibyo bintu ngo bishyire hanze uriya mwana ibintu byose mwarabibonye hafi ya mwese amavideo yabagezeho n'ayo mafoto ese mbazi ninde wayashyize hanze first of all ubu jyewe na Shadibu cyangwa n'uwo Kadete twagiye muri Amerika tumufata amavideo kandi hano hari abantu mubifite urumva hano hari abantu mubifite Shadibu nguyu icyo yakoze yaranditse aravuga ngo yaragize ubwoba ese mbabazi Shadibu kuba yarababuriye ngo mujye mwitonda ntimukohereza amanyuts cyangwa amavideo yanyu ngo nimunajya hari umuntu yigeze abuza kujya gusura nta muntu Shadibu yabwiye ngo ntuzajye gusura runaka yaravuze ngo nimujya kumusura mujye mwirinda muzajye muba careful kuko babafata amavideo ejo mutazisanga hanze twari tumaze kubona abakinnyi b'umupira ba hano mu makipe ya hano mu Rwanda abamodo ni ibintu nayo mfite ndacyabifite hari n'abahanzi n'abahanzi uri ukakaga pipi ka wa muhanzi ntumuvuge nabonye kagufiya ntabwo nshobora gukora iryo kosa n'abahanzi nk'ubu ngewe ibyo bintu ngiye Kadete ndazi Kadete yigo bari aba best ibyo byose barashwanye aramuraburiza yego icyane rwose barashwanye aramuraburiza ahubwo arabinyoherereza noneho uzi nimba arabinyoherereje ubwo yohereje abantu bangana gute none se giye kugira ngo bingereze ubu nabaye ikibazo urumva ukuntu avuze amazina yanjye Mbabazi Shadi yego ari kwibaza ko none se ngewe okay nubwo wavuze ngo nziranye na FBI ibaze kuba nziranye na FBI ikamwohereza mu Rwanda mu buzima ubu se ngaho namwe nimumbwire mwumve ukuntu ubwo buremera ikintu yakoze ari ikintu kiremereye yarangiza akaza akavuga aya magambo bro no way urumva ari ngewe nari guceceka nkaza nkatuza kuko aracyari kubyinira
babivuga gutera mu kinyarwanda like aracyari gukina kandi ni kesi ikomeye mutashaka kubyumva mwebwe ibaza abantu bamuvanye Las Vegas akaza i Kigali yarangiza akifata akajya kuri live akavuga ngo ni njyewe wasakaje never n'ubwo wifashe akafata video ari gusambanya abana b'abandi urumva akabyohereza ku mushuti we nk'umushoni wa kumubesi bro uri gukora icyaha deja uri gusambanya umwana w'abandi basinze yarangiza ni proud and then akohereza best mwari ikintu kizima yoherezaga yego byose ni biki noneho ni njyewe uri kugaruka muri iyo case ngo ni njyewe wasakaje deja ari wowe wifashe ama video shiri oya yicare assuming consequence y'ibintu yakoze noneho twebwe njyewe nk'ubu bwanjye pe abantu bose murabizi ko turi inshuti twari n'inshuti kandi n'ubu gihe nta kintu cyanteranya n'umuntu uretse kwigira ibintu byakagarara umuntu witwa aha hari umubyeyi witwa Lilipope yaravuze ati mfite agahinda kubona utari kuvugana na Semuhungu n'abantu benshi mwakomezaga kubimbaza mwapfuye iki umva ikintu twapfuye njyewe nkimara kubona ari ama video naramuhamagaye kuri telefone kuri WhatsApp ndamubwira nti Semuhungu ni wowe watinyutse ukora ibintu nka biriya ndugira mubwira nti gufata video reka tureke ntago ari ikibazo kuzisharinga mu by'ukuri wari wizeye iki ndamubwira ni wowe watinyutse ukajya kwishyira hanze bene kariya kageni n'amabanga y'umugabo wawe cyangwa se n'ibintu byose n'amavideo n'ibintu byose urumva niwe ofet bigenda gutyo uzi ukuntu yahise asubiza se Shadibu yarambwiye ngo ngubwo nawe ngo uri kwifatanya n'abanzi ngo ndakubonye n'ubonye ahita kupa telefone akora live ngo abantu bagiye kushyira hanze mw'abanyarwanda mwe ngo harimo witwa ngo Jihadi ngo na Kadete we waje kuza muri tele mu nyuma igihe ukora post uri kuburira abantu Shadibu ni umubyeyi ese wowe bikugezeho nka biriya ntabwo waburira abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi tujye tubwizanya ukuri mubonye musaza wanyu hanze kuba bari abahungu nta mukobwa ngiye nigeze mbonamo bari abahungu abakinnyi man babakinnyi hano twese tuzi Ijewe nkunda amatiku ndayakunda cyane nje nkunda amatiku ariko hari ibintu ntajyamo nk'abantu ibyo bintu byarabicecetse ubwo si yari muri 2019 ibaze sibizutse hano muri 2024 can you imagine none nimba ibyo bintu narasakaje kuko nimba mwanga koko bikagera no njye nabonye abahungu ndatungurwa ndanandika n'ibyo bintu mva nacyabifite bamwe nazi kiraga bakambwira ati Shadi ngo nanjye ngo nagiye kuri ngo nanjye ngo nandikiraga nuza ngamubwira ati wowe nyereka isura yawe ndewe nimba nkufite buri none buri muntu yarandikaga ngo njyewe nanjye narabimuhaye ariko mva nabacishijemo ijisho cyokora kirajya nabacishijemo ijisho navuga okay wowe ntabwo nari nkufite ariko ndakumenya avuga okay wowe ntabwo nkufite ariko ndakumenya ati gereka ifoto yawe ndebe ko ihuye na video mfite bihuye n'izo mfite ariko mu buzima cyakoze nta kigamba mba mwiyemera mugize icyo ariko sheri uramba mfite ibintu byinshi mu buzima ngendana n'abantu nkavuga ati okay uriyemeye warasabaga viza njye noneho hari uwo ndeba mu kibuga bakavuga ngo iyi kipe iri bukine uyu munsi bariya bose mujye muslayinga mupostinga mwigize ibiki ngo rich sheri mba mbafite noneho n'abantu nari mfite noneho
bakahita bitanguranwa baritanguranwa bakanyandikira akamubwira ati nkavuga ati wowe nyohereza ifoto ndebe ukuntu umeze ndebe nimba ari wowe mfite noneho ngahita uvuga ati ok ntabwo ngufite ariko ndakumenya mwivuyemo hari abantu bivagamo nimba ari icyo cyaha nakoze wallahi kanza nkubwire wa mugani wa arya ni dore imbogo umva ivarisi yanjye ngo ni basanze kanza mbabwire ahubwo ndababwira ati muganiriza abahungu banyu kuko n'abahungu dufite nabo n'abahungu twigirira umva barasenga bakwiruka ariko arashaka gusa kuko manuzi ndayafite ebana cyokoze muratwika nanzi ko nwika njyenyine ariko muratakuka pe none murashaka ngo mbigarure muri kunzamura mwaretse kunsaza ko mbifite noneho nanjye naragiye mbikubita muri 5 urumva ndabibika ndabizi ko hari igihe kiza none kirageze iki gihe kigeze kujya sona mamanga yanyu yose nyakubite ariko oya ikibabaje abahungu barakwandikiraga bakakubwira ngo ndebera ko nanjye naba ndimo ngumva ngo ngiye ngo nagiye kwa Semuhungu urumva ngo mbyuka ngo nambaye ubusa ndavuga ati nyohereza ifoto ndebe ko ngufite I'm sorry désolé byakubayeho ariko ntabwo ngufite none yivuye nabaye ikibazo rero ngo biki ngo nakoranye na FBI bro FBI nibona muri televiziyo ngewe muri filime yes ofete reka tubwizanye ukuri nta mwanzi urahangaha nta mwanzi mujye mwemera munamubwire uturakaza neza mu Rwanda ntabwo bivuze ngo tube inshuti cyangwa ngo ibiki sibyo ariko yumva amahoro twaba inshuti ariko ntabwo nagusapotinga mu byaha uri gukora mani noneho ikintu gitangaje none se nimureke mbabwire nimba Semuhungu yaroherereje inshuti ye magara best akamushyira hanze ubwiwe nawe yabonaga ko ibintu staff kandi namwe hano ayo mavideo murayazi nje yanyuze mu jisho umuntu witwa Keza Erika nibyo bivideo icyo gihe bana binyoherereje turi kumwe burya pe tujye tubwizanya ukuri noneho se Shadibu ubu rero mba ndeba abakinnyi muri iyi mihanda iyo bavuga ngo ikipe irakina ngo Amavubi ngo Rayon Sports ngo PFC Kiyovu Sport harya amakipe ari hano nkareba nkavuga nti reka ndebe ko nta numwe ufite umuntu we hano nigeze kubona agasura amanuzi yabo ndabafite namwe mva muzigaragaza oya basagire biga oya ariko umutipe yarabarangije mwese yarabarangije ni ukuvuga ngo ubwiwe ntimba yarafite simbizi ariko ukuntu yabapromisingaga ngo azabajyana muri Amerika bro mukajya mukohereza amanuzi urumva ngewe twashwanya ari uko mubwiye nti kubera iki wifata ugashyira amavideo hanze koko urumva nta soni yego yahise antuka intambara itangira ubwo arantuka we ngo ngaho yanyishyuriraga inzu y'ibihumbi 5 i Kigali ngo yiriya mayibobo zino mbobo mwabonye ibintu byose mwarabibonye ntabwo mwibuka mubona video ndi mu cyumba cye muri Serena hari umuntu unyicaye hejuru yayijyanye kwa Dekati ariko Dekati nawe ye ukunda ibibazo bibi cyangwa ukundira ariko twese nuko reka tujye tubwizanya ukuri izi saha mwese umuntu witwa Lilipupe aravuga ati jiha nkeneye yuko ibintu mubiranye ndavuga ni Semuhungu umubaze nge namugira inama namubwira nti ibyaya mavideo meme uretse no kuyavugaho uretse kutana ya postinga hano ngo ajyeho
uri kumva aha ntabwo yajyaho turangije bibi bibazo noneho biza gukunda nyuma muribuka igihe habagaho ibibazo byabo n'aba Brandine murabyibuka icyo gihe muribuka yuko baje no kuntwarira ama Instagram yanjye murabyibuka hano muri mwebwe hari ababigizemo uruhare twebwe twari turi mu kumugira inama gusa nta kindi jewe ubwanjye none Shadibu ikosa yakoze nirihe kuba yarabwiye abantu uti mwitonde uyu muntu arabarikodinga uyu muntu arikodinga ibintu byanyu mwitonde tubwizanye ukuri ikosa yakoze nirihe ikosa yakoze nirihe ndi kubona umuntu wanditse ngo Jihadi wowe na Shadibu uyu Semuhungu azabariga be careful kuko kumuvuga izina sheri nanjye yavuze natwe navuze dufite rekodi hano nta ribi rekodi wayumvise reka nongere nyibakinire noneho Shadibu ntabwo none Shadibu nta nubwo mwibuka Imana ishimwe ndibutse ntimwibuka ya kese yiwe na Semuhungu nanjye na Supersex na nawe ba twaricaye dupanga prank nimba mubyibuka dupanga prank turayuzuza turi jewe Semuhungu Supersex na Keza Erika prank turayipanga tunategura buryo ki igomba kugenda mwabonye ukuntu yamwihindutse nyuma mwarabibonye cyangwa ntimwabibonye yihinduka Supersex mu nyuma prank irahagarara Supersex abari we muvuga ngo yamuhemukiye murabyibuka nimba mubyibuka muze kuza kumbwira turumirwa twese duhinduka ibyatsi ndibaza abantu mwibuka kuko wenda nuko wenda ibyo bintu bamwe hano mutabyibuka ariko hari umuntu ugerageza guturuna kibuka icyo gihe murabyibuka ukuntu byaje kugenda ako si Jiha listen ibyo nimba batanabyibuka njyewe ubwanjye twavuganaga na Semuhungu sibyo kubera ko I'm not the judge person kubera ko ngo umuntu ngo ari umugenga ibiki n'ibiki oya njyewe ni umuntu twaganiraga n'ubwo ati don't worry be you urumva ariko ibyo bintu ntabwo urabishyigikira ibyo yakoze nyuma ntabwo nari mbizi ariko kubera ko ngo yigira hari akavuga akambara ikanzu njye yaduhaga vibe yaduhaga show njye nta kibazo ibyo ngibyo nta kibazo ariko ubwanjye kubera ko twaranaganiraga and then nkanamuhamagara kuri video biki nkamwereka show ndimo man aba behind the cut aba bishyize hanze ndavuga ko ndavuga Semuhungu ibintu byose koko ujye ubishyira hanze just like that for real ndanamwihorera mpita muri muvinga mu bashuti banjye nta n'ikintu namubwiye ati usibye ayo magambo nahise muri muvinga yego biba birarangiye inyuma noneho mbona izo staff zose urumva mu kwandika umwana w'umuhungu sheri ukiri muto aba arambwira ati Shadi ngo uwo mwana uri kubona kuri video ni njyewe nyiri video yahise aza arakwandikira araza arambwira ati iyo video ufite ni njyewe urimo ndambwira ati I'm sorry noneho ikintu cyambabaje rero sasa yarambwira ati njyewe ntabwo ababyeyi banjye bazi ko ndi umugay ndambwira ati rero ugomba kwicara n'ababyeyi bawe ukababwiza ukuri kuko iyi video ukuntu nayibonye man embarrassing
ugomba kubabwiza ukuri byose ukavuga ukerura naho ubundi ntibageraho nimba yangezeho namwe ati nimba iyo video unyifite ibaza abantu bose babifite ubwo bizagera kuri ba kazini cyangwa anko ibiki byose bahita bayiha ababyeyi byiza icara niyo nama nakugira icara uganire n'ababyeyi bawe ubabwire ukuntu ibintu byose bimeze ubabwire ko na video iri hanze byose ubibabwira yego ariko yaje kubikora se yaje kuganiriza ababyeyi be ibyo ari byo byose ntabwo twakomeje nyine ku kipinga intari ariko ibyo ari byo byose result uzi ariyo ni uko se muhungu naramubuze kuri social media barambwira ngo arafunzwe yego hasohotse n'inuze ibintu staff nk'izo ngizo result still iracyakomeza kuko ari i Kigali baramwirukanye shiri noneho uwo muntu kubera iki atumva uburemere ikosa yakoze urumva agaciringa akajya ariko ari kuza ku mashusho ari kwereka wa mwana wababaye man urumva ukuntu uwo mwana yababaye barababaye dan uri kwereka ko wishimye ngo you are okay man bro abantu ukuntu tumeze ntabwo tuba dushimishwa nkuko ndababaye ngo wowe ndi kubona wishimye ntabwo ibyo bintu abantu ariko ntabwo tubikunda ariko iyo aza bucece nyine akicecekera sheri none ari kuzamura cya kirego ya kesi ari kwizamura yes ari kongera kubizamura kandi noneho agasobanura yuko ahantu bari nubwo ari kutugenderaho ngo ni twebwe nta kibazo njye ntabwo mwanga uriya mwana w'umuhungu rwose namusabira bakamuganiriza ariko si mwanga njye nta muntu nifuza ko afungwa urumva ariko ubwiwe ajya yicara akitekerezaho akavuga ati narakoshije cyangwa byibura akavuga ati ibi bintu nanyuzemo binyigishije iki nimba biri kunyigisha iki ariko uri gushaka kwidefanda mu mafuti ukazana abantu cyane rwose wiriwe neza Erika dore uwitwa Erika nguyu izo video zangezeho nawe ubwe turi kumwe mpita mbifungura ndabimwereka ndamubwira nti ndumiwe kuko nabyumvaga nk'amagambo ngewe bingeraho turi kumwe ndamwereka nti singibi ko babinyoherereje ntisingibi tubuseko kumuvandimwe kumugira inama nti reka dore wishyize hanze byamuzaniye ahubwo afite ikintu cyitwa depression mw'abantu ni ese niba ibi ngibi atari byo bimugaruye mu by'ukuri ararwana n'iki ko ari gukomeza kubigarura ni mugasapotinga umuntu uri mu mafuti bro cyane rwose uwo mwana nimba yari umuge ese nimba barasambanaga nimba ibyo byose ni staff zabo sibyo kubera iki yakoze ibyo boro asinziriye ya blacking out why singuyu Erika arabyanditse ngo arabyibuka ni izina ry'Imana ngewe byangezeho Erika turi kumwe aravuga ati jiha ndumiwe narinzi ko wowe ahubwo yabiguhaye kubera ko uri inshuti ye nyuma njye byangezeho ko njye ntabwo nari ndi inshuti so close ya se muhungu ntabwo nari ndi muri groupe yego noneho niyo groupe ntabwo byajemo bye byangugiye ako kanya Erika we yarandebye yenda kuzenga amarira mu maso aravuga ati narinzi ko ari wowe Jihad wabishyize hanze yaba yarabibikije nk'inshuti ye kandi ugasanga niko yababwiraga anteranya n'abandi imihanda yose mu buzima bwanjye sinzi guteranya umuntu n'undi hano hazaza umuntu ambwira ati wanteranyije n'uyu Erika Keza arambwira ati jiha nari nicaye nzi ko ari wowe aya mavideo bayahaye ukayashyira hanze ndamubwira no iryo kosa ntabwo narikora nta n'ibyo yampaye ahubwo byarambabaje kuba jyewe yarabishyize hanze kanamugira inama kumva yuko agomba kuntuka uwo yabihaye ni hot chocolate wa mukadete aza kumwihenuraho no kumwishongoraho namugiriye inama inshuro nyinshi cyane nawe ubwo arabizi Shadiba arangije ibyo bintu bimugeraho arangije aravuga ngo this is too much ukuntu nabigenza ibi sinabyihererana reka nandike mbwira abantu
Yeah. Ntimukore iyo erreur kubera ko ntimukore iyo bari ereri muri nawe kwiraburiza voilà mwiraburije abakinnyi b'umupira bari iryo kosa mwumvise ko nakoze. bandikiraga Shadibu kuko gihe hari n'abahanzi ifite muri iyi mihanda Sheri abahanzi abakinnyi abamodo bahanze abakinnyi abamodo bafata amavideo y'udupipi twabo bakohereza hari noneho uwo nabonye ufite mu biki byose my bro mwese muzi kandi ntabwo ari babantu nazi ni babantu ahubwo naratungurwaga kubera ko ari nyine ndabazi you know noneho mbona ni inshuti zanjye ariyo mpamvu nayo ugasanga noneho na bamwe mu bakinnyi ujya ujya kubasapotinga iyo bagiye mu kibuga do turashobora kwiringa na sheri nzi ko ari abatipe bashaka kuntereta kumbi bari kohereza ikipe kwasi so mujye mwumva impamvu nyiri singo Shadi stop it nibajije impamvu nyiri singo maza nkavuga se ndi mubi kumbi bohereza kwa Semuhungu rero nimba harabayeho kubwira ni ukuri mureke mbabwire ikosa nimutubwire ikosa Shadibu yakoze ryo kubura abantu ahubwo iyo avuga ngo keretse bisa nko kumwangisha abantu akavuga ngo ntimuzongere gusubirayo iryo jambo ntiyigeze arikoresha yaravuze ngo bantu mu musura mube careful ikosa yakoze nirihe amajwi yacu yayazanyemo bamufungira muri iyo immigration ntago nibaza ko immigration hari ubukwe buberayo cyangwa itegura ry'ibitaramo runaka yabivuze ngo niho yarafungiye kuki iyi kese yayigaruye si ugushaka gukomeza gukomeretsa uriya mwana cyangwa n'abandi bose uza abakinnyi dufite muri iyi mihanda amavideo yanyu n'abahanzi uretse ko byanavuye muri telefone mumbabarire mwongere mubingarurire mbibike shey cyiza no gifitanye relationship na Cadette azazigo asazi nukuri uzi nama abantu bamugiriye muri iyi mihanda mubaze umuntu noneho hari umubyeyi hano witwa Lilipupe Shadi ndibaza umuzi Lilipupe aravuga ati jiha ntago nibaza gutushwana n'umuvandimwe ntoyariri ntinamugiriye inama ABCD ibi bintu nta nibyo narinze arangije akora live we ndavuga ntakanakumiro noneho turapfuye ukuntu yavuze amazina yanjye ngo mbabazi Shadi yego nanjye yayavuze yose ese kuki mwumva ko yavuga amazina yanjye nkaceceka cyangwa Shadibu nayo uwo Cadette njyewe navuga ye bikaba ibibazo ubu kuko ngo iki ngo kuko ndi kumuvuga ngo baza kanza ubwo kanzi ako kan we hambuze murumva ari biri nomo ngo kananye kiwagira ngo ndi bubu sheri reka nanjye mvuge Semuhungu Eric Semuhungu yego nimba ikosa narakoze ari uko ndi kumuvuga ngo Semuhungu sheri mwibuke ko yavyoye we yaravyoye bro sheri video ndacyayifite na nubwo nguyu Miss Weber super sexy nguyu twapanze planka ndetse nambabarirazi twapanze planka Erika nawe urayibuka tujye tubwizanya ukuri twapanze planka turi abantu bane meme na Dekati yo planka yarayize arangije we yanga guhita akurikiraho ngo avuge araceceka umva Shadi nawe nuza turazifite ngomba kuzigira hari uwo navyoye umuntu uzi hari visa nakaga umva ukuntu uhise ubivuga darling ngo byagiye hanze urumva yes kandi mureke mbabwire
Semuhungu we yaricaye ahubwo akaduteranya n'abantu man bro akabigira ikibazo iyi uribuka njye nta ka muntu video nigeze nateje ikibazo gufata minuti zanjye hari umuntu nateje hari umuntu kandi iyo nza kubishaka ukuntu uhita ubivuga ngo zi umva ukuntu uhita ubivuga ngo zi teri naribe kandi babwire njyewe umva naradekonye narabyemeye nyine kohereza umuntu ukunda akakuraburiza bibaho ariko nta muntu wafashe ku ngufu mwigeze mubona nsambana n'umuntu minuti nerekaga urumva ni urukundo ntabwo nasabaga viza urumva nasabaga viza mu mbabazi nimba rero nagiriye inama abantu hano oya nguyu na nawe ba karibu sheri nguyu super sex bite shu karibu uzi ko mumbyukije we oya ntumbwire ko bakubyukije uribuka abantu barambukije sewe bite twaguhamagaye hari umuntu umbwiye ngo ngwino ngo hano hari ahantu ngo ngwino ni heze bamashe wala ntabwo ari twebwe oya ntabwo ari mwebwe ntabwo ari mwebwe ntabwo ari mwebwe ofete shadi uribuka muribuka igihe dutegura prank agiyewe nawe na Semuhungu na Erika sha mwambabariye koko iretire se yo kunyirukana ngo muri Amerika ngo natutse abatinganya indengana sha mwambabariye bakwandikiye iretire yo kwirukana no twapanze prank twese yego barangije bakajya bambwira ibyo mvuga nabivuga ngo nabivuze nabi ngo ntago bitwika ngo ugenda uvuga ibintu bikomeye mvuye mu kazi ndaza ngeraho ivunirishije amavubi nyine byo guhimba barangije kuri groupe yabo ya Facebook baravuga ngo ngo natutse ngo abagendengana ndavuga se bandika ibaruwa ngo bagusaba imbabazi ni nasaba imbabazi nyine barandega muri leta ngo y'Amerika ngo nanga abagenda avuga se mana njye busindenganye like you know ariko nyine ndamuhamagara ndamubwira why don't you tell them ko ibi bintu byari prank tujya live twembi tugiye kubisobanura tugeze imbere y'abantu n'ubundi arampinduka mpita nendinga live nza kugaruka nsaba imbabazi ndababwira rero njye ndarengana byari prank so mpita nsaba imbabazi mpita mba mvuye kuri Instagram a little bit ngaruka byarashize kandi uribuka yuko yari prank twari twapanze na Dekati Mema yizi nanjye na Erika na Semuhungu twari benshi twese gutyo kuko numva nawe waranyise wowe wari uri bube ku ruhande rwa Semuhungu umunuka ari ibintu byapanzwe gusa ariko ikintu nabasaba mubabarire mubabarire noneho uzi ibintu noneho ari kudukorera Shadibu twabonye ariya mavideo mwakomeje kubona sirikira nta nayo narinzi kameme yari yayatanze video nayo ndabona ntabwo no kuvuga ngo none wumve twe yadushyize mu majwi hari ayo mavideo ari hanze aryamanye n'umuntu akajya bisharinga donc byinshi noneho bitugeraho jewe na Shadibu urumva Shadibu we hari uburyo bwe yagombaga kuburira abantu uri kumva yaravuze yaranditse kuri Snapchat ati you guys mube careful ku bantu mujya gusura Semuhungu n'abavugana nawe n'abamwohereza ama nudes n'amavideo byose mwambaye ubusa mubihagarike kubera yuko ari kubashyira hanze uri kumva nicyo kintu yaburiye abantu none se yabatatse
yego umva cyane ego ko mana yanjye ongera umva mwamugira inama basi Oya. akaba acecetse reka gatoya nongere akagiringa yatwatatse kandi kuri iyi nshuro ntabwo bikunda kuri iyi nshuro ntibikunda araza kuza gutuma n'abakinnyi b'umupira twahishiriye n'abahanzi twahishiriye n'abamodo twahishiriye ariko mana we umva wumve ceceka umva nana umva nabyanga muri cyane byo gufata abana ku ngufu n'abana nigeze nsindisha na kesi ya 2020 y'ibyabaye 2018 yari umushuti wanjye kandi naje ndabisaba imbabazi ibintu byabaye abantu basakaje ari amafoto n'amavideo urabazi reka nabavugiye kugira ngo bicare banabizi nubwo ngiye nageze aho ngiye I forgive but I don't forget umuntu asakaje ari amafoto yitwa Kadi Gihozo ubu ngubu no mu transgender yise Kadete Gihozo undi muntu uwo Kadete twapfuye ibintu by'amashyari abanyarwanda n'amashyari hari abantu bagira amashyari amafoto n'amavideo niwe umuntu wari uyafite abihande abihashadibu mbabazi Shadia ayo mazina kuna yavuze neza rero cyane undi muntu ya jihad uzaba kiriho Cyprien nta nubwo nahenze amazina yawe voilà none se nimumva agiye ko amazina yanjye yavuze none se Semuhu ndashaka kubaza ikibazo kugira ngo aya mavideo atugereho ninde wayashakaje si wowe turi muri Las Vegas njyewe mbarasi Vegas ese ubundi muravuga ngo yavuye muri Amerika ngo baramwirukanye cyangwa yarizanye njyewe na Shadibu na Kadete turi abana ba Biden ku buryo twabishyira hanze cyangwa ku buryo twamubwira ngo daddy none se my question is yarabafataga ubundi akazisharinga n'abashuti be yes exactly eka nje ngo Kadete simuzi yaraje amereza izo staff zose ngiye nk'umuntu man bibonye ubwoba buranyica ndavuga ati kandi abantu nabonaga n'abaji banjye n'abantu iba abakinnyi b'umupira n'abahanzi dadu man reka nandike staff urumva genda nigeze nsharinga kubiteye isoni sheri ubisharinga wallahi nta muntu wabugira yes ndavuga ati man be careful kubera ko abantu musura Semuhungu urumva cyangwa abantu mwandikira Semuhungu staff zanyu zose ndazifite urumva man noneho feelinga guilty baje kunyandikira yewe ubwanjye baranyandikiraga ngo Shadi ngo nanjye nje ntabwo nari mbazi ibaze nawe kuri Snapchat ntabwo nabaga mbazi pe bakanyandika ngo nagiye kusura ngo Semuhungu ngo nire tuva ngo nambuye ngo naryanye nambaye imyenda ngaho naribi wenyere kusura yawe ndabe nimba nkufite yeso sheri bakanyohereje ifoto zabo ati ntabwo ngufite ariko ndakumenya urumva nahise mbibona ndavuga ati Kigali yose yararangiye urumva so nimba aricyo kosa nakoze noneho ngo nziranye na FBI ngo niyo yatumye ngo bamuvana Las Vegas ngo akazi Kigali none se wowe ubinaha exactly nicyo kintu ushaka kumenya ubu ni gute Shadibu yaba connected na FBI zo muri Las Vegas kugira ngo abahe amavideo yegura kuri televiziyo muri filime noneho yaheraga kuwambira tukabana ngo Semuhungu ngo iki n'ibiki ngo namwe kose mumbabarire mufate umunota mutekereze kugira ngo umuntu bamwirukane mu gihugu aba yarakoze iki ni Shadi yego ni ukuvuga ngo naramuhimbiye ku buryo bamwirukana muri ako kageni wow wowe urimo kumbwira ngo to be careful n'aba bantu urabona ngende umwana ndi umumayina yegora I know what I'm talking about the fuck ngo se nananuka asanzwe avuga Amerika sindahagera none yibaze kugira ngo ngere aho hantu bavuga ngo birukanye Semuhungu ariko urumva ukuntu birenze kuba mfite iyo connection I wish nkagira iyo connection kuko nabamara
bose babirukana pe ahubwo afite ikibazo ntabwo ashobora kumva ikibazo afite we urumva yageze i Kigali yatangiye kwidagambya ari kuzana amagambo naza yariho ari kuvuga n'amazina yanjye mugabo bro waba wamusindishije se kugira ngo tubyumve twumve kurenze nambabarire ntabwo ndi bubu tugiye kuvuga jewe rero kuba yagaruye amazina yacu muri ibi nakwemera kubona ibintu nibone n'amaso yanjye ngende umubyeyi shiri ndi umubyeyi rwose man bro ntabwo nabona umwana wanjye bamukorera staff nkazira ngo nceceka nimba namwe mwese ariko mu butekereza muri hasi ariko rero Jihad ngiye nawe turaza kwangana ni gute mutigeze mumpa kuri ibyo bintu ngo nanjye ndebe jewe ntabwo nabipartaja ni ibintu biteye ubwoba jewe Erega so ntabwo wabiparita nanjye ubwanjye sinigeze mbiparitaja byanavuye muri telefone ariko reka ndaza kubyakanda biguha pe ndabyakanda biguha oya ndaza kubyakanda ni ibintu biteye isoni ntabwo ari ibintu upartaja nubwo yivugishije muri iyi recording ngo ngena akenshi sheri akenshi urumva ntabwo nabikora uri umubyeyi rata you cannot do that man none ikindi yabikoreye abandi bana bro ntabwo ari ibintu nashimisha ngo sheri hoya turakosa ariko ibyo bintu ntabwo nakora iyo mistake urumva we yarayikoze honestly my question is njye nifitiye akabazo ubanza njye ndi inyuma y'urugo uri inyuma y'urugo cyane njye ndi inyuma y'urugo yewe se muhungu nta kintu napfaga nawe urumva nabonaga ari umugeni nk'abandi bose nk'abakira njye rwose ntabwo ariko ikintu cyambabaje man ni ugusamanya umwana asinziriye bro babarira ndanabisubiramo nimba mwumva ko nta ririmo abantu bose bari kugukurikira nimba mwumva ko nta kosa ririmo kuba usambanya umwana asinziriye ya blacking out urumva kuko usinziriye biri nomo wabyumva ibyo boro bari gukora ariko ni ukuvuga ngo nimba atarabyumvaga yari yanyweye yabaye drunk urumva ibyo bintu ni ibintu byambabaje na n'ubu biracyambabaza n'uwo mwana nawe byaramubabaje bitewe n'amagambo yanyandikiye rero mumbabarire sheri izo FBI ahubwo bame connection mwereka ukuntu kesi iba ndende njyewe rero kumva ngo abantu muri kwandika hano ngo ntago yabavuze ngo we na Shadibu ntiyabavuze amazina yacu ntisigaye yazanyemo yarwanye n'urwana narwo ko natwe turi kurwana n'ubuzima bwacu nawe narwane n'ubwe n'ukuri none se igihe byavugaga ko bamufunze mwigeze mubona gihe na Shadibu hari live cyangwa space dukora n'ababikoraga twabareberaga nka hari yes sheri ahubwo kanze reka mbabwire staff ibi nari gukora ari kuzamura umujinya w'abantu bamufungishije sibyo bamwirukanishije Las Vegas sheri ari kubazamurira urumva yaza kwicecekera akora staff ze muri loki nta muntu ariko ubu ngubu ari kutuza nanjye ubwa njyanzamuye yego no way Jesus njye nta nubwo nzi ibyo kuvuga ibintu byinshi ndimo kumva ari bishyashya ari ibyo narinzi ni bikeya yego ni bikeya uzi impamvu ibyo wari uzi ari bikeya se nana wowe wahise umera nk'umuntu uvuye muri Instagram I was disappointed murabizi yuko nta ntambara njyamba mu uzi ibintu byaba uzi kuzira ubusa urabizi kuntu bibabaza oya none se kuba umunyamakuru bivuze yuko mvuye mu buzima bwanjye erega jewe nkora showbiz you guys kandi jewe hano ndi ku rukuta rwanjye jewe nkora showbiz ibi bintu bizarangira gute urareba uyu nguyu witwa Lilipupe nabyukaga nkabona amakuze y'abantu b'imihanda
utagira ngo ni business bari bamamagariyemo noneho navuga ati nabonye miss call yawe ngo mva ngo se muhungu ngo bikiri nubwo ati sibyo byabaye ryari yego kwereka we ntabyo uba wizeye ngo mupfiki mwambwa ati njye mfiki n'uriya muhungu nta kintu na kimwe ngo no njyewe muzamubaza ikintu cyatumye tureka kuvugana si icyo ngicyo se no before that hari ikintu twapfuye kandi ku muntu atazi arabizi hari video yansharinze njyewe yansharinze video kera ndangije arambwira ngo reba anyinambwira ndamubwira really ni wowe wakabaye sharing iyi video kandi nzi ko uyu muntu muri inshuti ndamubwira nta bucuti bukurimo nuvuga ngo nanjye ibintu biramutse bimbayeho you would do the same uramutse ubonye video yanjye wayisharinga n'abandi ni the same n'ibyo yajijije Shadibu kuko Shadibu yaravuze no ibi bintu mukomeje kubisharinga wowe waramubujije muri inbox Shadibu aravuga ati mwabantu mukore ibi n'ibi mubikore mwirinde none nawe warabizi man njye n'abakobwa baranyandikiraga ati ngo musaza wanjye ngo man ni staff nyinshi cyane njye nabonye man narasivinze message z'abantu mbona ko umutipa ari ikibazo mujye mutashobora kubyumva sha wallahi billahi ntago mwaba muri abantu noneho njyewe urumva nana kuba inshuti ye yaranzi neza ko najya ashyigikira amafuti n'ayo mavideo ntayo yigeze yewa ko mwema muri inshuti yego noneho n'ayo mavideo ntayo yampaye yantukaga ntaranayabona nimba uranabikoze ibintu n'amafuti aho nyabone ndavuga ntawuzubirahi mina shetani rajimu la ilaha illallah ne wallahi nuwaba ari mwikaburi yazamuka ndavuga ntawuzubira ibi ni iki Shadibu nawe numva ngiye kuri ntuze sanga yarapostinze ndavuga kubera iki ibintu wabishyize hanze ubwo nawe ugiye kwifatanya n'abandwanya ucukwawe nanjye cukwanjye alo kuri wowe witwa nimba ari Madere Rukagana ko waje kumva amatiku nk'ay'abagore